Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'Akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro Indashyikirwa, umenya Akarere ka Nyaruguru kavuye, aho kageze, n'aho kagana. Indashyikirwa. Ndabasuhuje mwese mukurikiye Televiziyo Rwanda. Iki ni ikiganiro Indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru kibageraho rimwe mu cyumweru. Uyu ni umudugudu w'Intobo uri mu murenge wa Kibeho mu Karere ka Nyaruguru. Hashize imyaka itanu uyu mudugudu ugiyeho nyuma yo gucibwa kwa Nyakatsi. Uyu mudugudu utuyemo n'abasigajwe n'amateka, ni umwe mu midugudu iri mu Karere ka Nyaruguru itari imeze neza. Mu gukomeza kwimakaza isuku mu Karere ka Nyaruguru, uyu ni umwe mu midugudu yatoranijwe kugira ngo ikurungirwe. Amazu ahugize uko ari 11 yose akaba agiye gukurungirwa mu rwego rwo kwimakaza isuku. Ibi byakozwe n'abagize inama y'igihugu y'abagore mu Karere ka Nyaruguru ndetse n'abagize inama y'urubyiruko hano mu Karere ka Nyaruguru. Mu kiganiro Indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi, tugiye kurebera hamwe uko iki gikorwa cyo gukurungira aya mazu cyagenze, ndetse turarebe muri rusange igikorwa cyo kwimakaza isuku mu Karere ka Nyaruguru uko gihagaze uyu munsi. Nk'ibisanzwe Diteo Blaise Kigabo ni njye nakibateguriye kandi ni njye kukibagezaho. Ikaze kuri mwese. Kuva tariki ya 20 kugera tariki ya 23 mu Karere ka Nyaruguru habereye kongere y'abagize inama y'igihugu y'abagore ndetse n'abagize inama y'igihugu y'urubyiruko. Izi kongere ziteganywa n'itegeko, ziba buri mwaka. Muri uyu mwaka zikaba zarabereye Kibeho, aho abazigize bateraniye bagahabwa ibiganiro binyuranye ndetse bakanakora imirimo y'amaboko ifitiye inyungu abatuye mu Karere ka Nyaruguru. Hasigaye umwaka umwe gusa kugira ngo inama y'igihugu y'abagore n'iy'urubyiruko zirangize manda yazo. Byinshi byarakozwe, ibindi birakorwa kuko imihigo irakomeje. Iri Defense niwe muyobozi w'inama y'igihugu y'urubyiruko mu Karere ka Nyaruguru. Ayatubwira bimwe mu bikorwa by'ingenzi inama y'igihugu y'urubyiruko yagezeho muri iyi manda. Twakoze ibikorwa byinshi birimo mu byiciro bine, ari iby'ubukungu, ari iby'imibereho myiza, ari iby'imiyoborere, ari n'iby'ubutabera. Twagiye dushishikariza urubyiruko mu kwihangira imirimo, twagiye dufasha amakoperative tuyabatera inkunga, twagiye dukora amahugurwa mu kwihangira imirimo n'ibindi bitandukanye. Guteza imbere urubyiruko ni umwe mu mihigo ikomeye abagize inama y'igihugu y'urubyiruko bagomba gukora. Kubafasha kwihangira imirimo bityo bagahangana n'ikibazo cy'ubushomeri ni imwe mu ntwaro ikomeye yakoreshejwe mu guteza imbere urubyiruko. Ibi rero byagiye bigira umumaro nk'uko bigaragarira buri wese. Akarere ka Nyaruguru kashyizeho gahunda yo gutera inkunga imishinga y'urubyiruko yahize indi marushanwa aba yakoreshejwe mu gushaka imishinga y'indashyikirwa. Kuva mu mwaka w'2011 imishinga 36 imaze guhabwa inkunga. Buri mwaka imishinga 5 iterwa inkunga. Kugeza uyu munsi amakoperative y'urubyiruko akora iby'ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi yatewe inkunga, ubu akaba arimo yiteza imbere. Akarere ka Nyaruguru buri mwaka gafite imishinga kagenda gatera inkunga y'urubyiruko, amakoperative y'urubyiruko. Ubu kugeza ubu ngubu kuva muri 2011 koperative zigera kuri 36 zimaze guhabwa inkunga harimo n'ingwe mubonye. N'uyu mwaka izindi zizahabwa, kandi buri mwaka icyo gikorwa kiraba bitabujije n'izindi mobilizasiyo zisanzwe zo kubakangura kujya mu koperative. Tunabaganiriza ku bijyanye n'imikorere na mibanke kugira ngo imyukorere na mibanke biteze imbere. Koperative Twiteze Imbere ikora ibijyanye n'ubukorikori, ikorera mu murenge wa Kibeho, ikora ibijyanye no gutunganya ibikomoka ku ruhu, gukora inkweto, imikandara, ibikapu, imipira, amakote yo kwambara n'ibindi byinshi. Emmanuel ni umuyobozi wa Koperative Twiteze Imbere ikora mu murenge wa Kibeho, aratubwira ibyo bamaze kugeraho kuva batangira gukora. Intara tugezeho yo irashimishije cyane bitewe n'uko tugitangira twari mu rwego rwo hasi cyane, kuko twatangiye dukora inkweto tuyigurisha 3,000 tugenda tuzamuka buhoro buhoro, none ubu inkweto tuyigejeje ku 25 n'iya 30 turayikora bitewe na modeli runaka, tuyigurisha bitewe na modeli yariyo. Kandi si inkweto gusa dukora, urabona ko dukora n'imikandara, tugakora amakofi, tugakora amakoti, ibintu bikoze mu mpu byinshi. Ubu dushobora kubikora, kandi icyo gihe tukimara kwiga twashoboraga gukora inkweto n'imikandara gusa, ibindi twari tutarabigiramo experience. Ku rundi ruhande, abagize inama y'igihugu y'abagore nabo bemeza ko amaze gutera intambwe ihambaye mu kuzamura imibereho myiza y'abatuye Akarere ka Nyaruguru
dore ko inzego zabo zigera ku midugudu abagore bashoboye kwitabira ubumenyi bagira hamwe ubu ngubu tukaba turimo tubashishikariza kujya ku makoperative by'ukuri abagore navuga ko bajijutse byerekeranye n'imikorere no kwiteza imbere no kugira isuku ku mibiri yabo gusa ntawakana ko intambwe ishimishije imaze guterwa mu kuzamura imyumvire y'abagore urugero rwiza n'abagore bibumbiye muri koperative Nyampinga yo mu murenge wa Rusenge bamaze kugira ubumenyi buhambaye mu guhinga no gutunganya kawa ku bufatanye na Sustainable Harvest abagore basaga 514 bahawe ubumenyi mu gihe kingana n'umwaka mu gutunganya kawa ndetse bikaba byaratanze umusaruro kuko iyi kawa ya Rusenge ihagaze neza ku isoko mpuzamahanga abatari muri koperative rero turagenda tukabigisha samara kubigisha babona ko ikawa yacu yeze bakatwegera ubundi kawa twayisaraga nk'abantu babaturage tutaramya nk'ikintu dukora twakoraga kawa wabona nk'uko kawa dutatu cyangwa se tune ukajya gutyo ukadushyobwe n'akantu ka ikiro tukimara kwinjira muri koperative ubu ngubu nta munyamuryango n'umwe udafite mituweli cyo ni kiza cyambira dukoreye ubu nta munyamuryango n'umwe udafite agatabo kasako gaturutse muri koperative karimo n'amafaranga se cyangwa nuko kagira kariho n'amafaranga agatabo kariho amafaranga nyi none se urumva nwe twagurishije abanyamuryango nyimbwe tujya hamwe mbese ko tunganyije hamwe ko tunganya n'amafaranga bamwe magize inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Nyaruguru bemeza ko mu midugudu batuyemo nta mwanda uharangwa kuko bafashije abaturanyi babo kuzamura imyumvire bakimakaza isuku mu midugudu wanjye mu kagari ka Gasasa mu midugudu wa Gasasa ikintu cy'umwanda cy'amavunja rwose nta mwana wasanga aho ntuye urwaye amavunja mbasha gufurira abana banjye n'abana b'umuryango nkashishikariza abaturanyi gufurira abana nkabashishikariza kubuhagira bakabagira isuku ku mubiri no ku myambaro tugahora iteka n'iteka tubaba hafi ku isuku n'imyambaro no ku mubiri mu gukomeza kwimakaza isuku mu karere ka Nyaruguru abagore bagize inama y'igihugu y'abagore n'urubyiruko rugize inama y'igihugu y'urubyiruko mu karere ka Nyaruguru bahisemo gufasha abatuye umudugudu w'Intobo mu murenge wa Kibeho babakurungirira amazu ndetse bakanafasha kuyahoma aba ni bamwe mu batuye umudugudu nyuma yo gukorerwa kino gikorwa cyiza cyo kwimakaza isuku zaca ifundi mu nzu bizaca imbaragasa nk'inzu itari kurungiye wenda umuntu yakuburaga akabona ivumbire ratomoka ariko kubera bakurungiye ntago ivumbire zongera gutomoka umuntu azijya asukamo amazi ubona yo nakubura nyine ubona yuko nta vumbire rimwe rikomoka bizatugira akamaro keza yuko tutazaba turira ahantu habi tutaba turira ahantu heza hameze neza nk'abanshima leta y'umwe ntibagiwe n'akarere kacu ka Nyaruguru n'umurenge wacu wa Kibeho bashatse kudufasha mu buryo bwo kugira ngo tugire imibereho myiza natwe mu by'ubuzima ariko ndashima ko abashyitsi badusuye nk'imirenge za Busanze za Ruheru za Kibeho za Ruramba za Rusenge Mata bashoboye ko batugiye ku gikorwa cy'ibyo twari tutarashoboye kwigira ese iki gikorwa kizafasha icyo bagikorewe uyu ni Madame Scholastic umuhuza w'ikorwa w'inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Nyaruguru inama y'igihugu y'abagore dufite inshingano zo kwimakaza imibereho myiza y'abaturage niyo mpamvu twategereje kuza muri uyu mudugudu kugira ngo dukoremo igikorwa cy'isuku kuko ikibazo cy'imyumvire kiracyagaragara ni nayo mpamvu twamanutse tukabasanga iwabo mu ngo twashobora kubahamagara tugakorana inama hirya no hino habera inama ariko twashatse kumanuka kugira ngo tubegere tubanze tubere ku rugero tubakorere isuku kuko hari ibikorwa turi gukora bo bashoboraga kuba bakwikorera ariko kubera ko batari kubiha agaciro batabiha agaciro niyo mpamvu twamanutse ngo tubegere ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwo butangaza ko izi nzego zifasha muri byinshi dore ko ziva ku rwego rw'igihugu zikagera ku rwego rw'umudugudu gusa ibi ntivuze ko zikora neza uko bikwiriye ari nayo mpamvu umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Abitegeko François yasabye abagize izi nzego kwinjiramo agafu kugira ngo batange umusaruro urambye kandi mwinshi baririmbaga ngo u Rwanda ruzubakwa nande tugasubiza ngo u Rwanda ruzubakwa natwe ubwacu twese ntawuvuyemo twiyemeje rero twese nk'abitsamuye ko tugiye guhagurukira iki kibazo cy'umwanda tugagikemura mu karere kacu kandi uko bigaragaye y'abantu bashyize hamwe imbaraga ibibazo birakemuka simbyo mu gukomeza kwimakaza isuku mu karere ka Nyaruguru hiyemejwe gukurungira amazu yose adasize sima hasi ibi byanakozwe hamwe na hamwe muri uyu muganda usoza ukwezi kwa Mutarama
aho bagize inteko ishinga amategeko bifatanyije n'abatuye umurenge wa Kivu maze bakafasha gukurungira amazu yabo muganda mukore nka club z'amasuku abandi bagira ibimina byo guhana amafaranga mwebwo mukore ibimina byo kujya muhana umuganda wo gukorana isuku mu mago kunzu tugakiza amasuku urya gukora kandi karima kagakora tukajya kwiga ariko amasuku twayakije kandi bakatwigisha uburyo dusasa uburiri bwacu uburyo turundarunda ibintu ndibinyanyagire mu nzu ibyo rwose ni ngombwa bishyo muri gahunda n'ibyo ibi rero byabaye mu gihe abagize intego ishinga amategeko bagiraga uruzinduko rwabo mu karere ka Nyaruguru aho banarebye uko gahunda za leta zakirwa n'abaturage aha baganiraga n'abaturage babasanze mu ngo cyangwa mu midugudu iwabo ye mu midugudu bagaseza kagari ka gahurizo umurenge wa Kivu ibyerekeranye na Girinka batoranya neza cyane kuko bafata abaturage bakabashyira mu nama y'umudugudu noneho bakababwira bati nimwirobanuremo abantu bakwiye inka baba abaturage bakabatoranya bakabashyira hariya icyo gihe bagahabwa inka iyo bamaze kuzihabwa iyo zibyaye baritura nta kibazo turabona cyabaye kibi muri ibyo gihe Burya isuku ni isoko y'ubuzima ngira ngo mwabonye mwese ko mu karere ka Nyaruguru kwimakaza isuku twabishyize imbere ibi rero ntabwo ari uyu munsi bibaye gusa ahubwo bizakomeza kugira ngo isuku ikomeze gutezwa imbere ndetse ubuzima ukomeze kugenda bushyirwa imbere iki cya kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru ukeneye ibisobanuro birambuye wahamagara ku murongo utishyirwa 41 60 nk'ibisanzwe ni Theo Prezida Kigabo nigira kibateguriye kandi ngicyokejejeho nimugire umugoroba mwiza Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro n'indashyikirwa, umenya akarere ka Nyaruguru kavuye, aho kageze, n'aho kagana. Indashyikirwa.